Kurikira ikiganiro ntibisanzwe cya Mr Sam kuri Mukire Entertainment aho turebera hamwe inkuru zidasanzwe ziba zivugwa hirya no hino ku isi. Yes, mu nkuru zidasanzwe twabateguriye hano kuri Mukire Entertainment, reka tunyarukire ku mugabane wa Aziya mu gihugu cya Taiwan, aho umugore n'umugabo bakoze ubukwe, amafoto y'ubukwe bakajya kuyafatira mu kimoteri cyangwa se ahamenwa imyanda yose y'umugi. Yes, nabaye ikaze ngerirwa Mr Sam. Iyi nkuru reka tuyive imuze ngo tumenye ibyaba bageni bakoze ubukwe, amafoto y'ubukwe bakajya kuyafatira mu kimoteri cyangwa se mu ngarani. Nabaye ikaze. Aba n'abageni bo mu gihugu cya Taiwan mu majyepfo y'Ubushinwa. Aba bakoze ubukwe baza kwifotoreza amafoto y'ubukwe aho twagereranya no mu kimoteri cy'umujyi wa Kigali ahazwi nk'Induba, ni ukuvuga ahantu hamenywa imyanda yose y'umugi. Aba bageni bakoze ubukwe ndetse mu by'ukuri ngo hari isomo bashakaga gutanga isomo ry'uko nyine ngo abantu bagomba kubungabunga ibidukikije binyuze mu kutamena imyanda aho biboneye hose. By'ukuri iryo ngo niryo somo ridasanzwe aba bashakaga gutambutsa ubwo bafataga amafoto y'ubukwe. Mu by'ukuri umugeni yambaye imyenda isanzwe y'abageni ndetse n'umusore mu myenda ya costume, basa neza cyane, bajya gufatira amafoto y'urwibutso bw'ubukwe bwabo ahamenwa imyanda y'umugi. Uyu mukobwa rero wari wakoze ubukwe bigaragara ko ngo akora mu kigo gishinzwe kurengera ibidukikije kizwi nka Greenpeace. Ku munsi w'ubukwe ngo yiyemeje gutanga ubutumwa ndetse ashishikariza abantu kurengera ibidukikije, bityo akoresha uburyo bwo kujya gufatira amafoto y'ubukwe bwe ahamenwa imyanda yose y'umugi, mu buryo bwo gushishikariza abantu kwirinda kumena imyanda aho babonye hose, mu buryo bwo kurengera nyine ibidukikije. Ubu bukwe bwabaye mu kwezi kwa 10 mu mwaka wa 2023. Ababwitabiriye bose bategetswe kuza bitwaje ibintu byo gukusanyirizamo imyanda y'ibyo baririyeho, ku buryo nta bintu bari buze kujugunya aho babonye hose, mu buryo bwo kurengera ibidukikije. Aba bakoze ubukwe rero ngo niryo somo ridasanzwe bashakaga gutambutsa. Aba basanzwe batuye ku murwa mukuru wa Taiwan, Taipei, mu buryo bwo gutanga nyine ubukangurambaga bw'abantu bwo kuba bakwirinda kumena imyanda, buryo nyine ngo byangiza ibidukikije. Muri Taiwan bigaragara ko imyanda myinshi cyane ikunze gukoreshwa cyangwa se gukoresha ibyitwa recyclage, aho bafata imyanda y'ibintu nyine bakongera kubitunganya neza bikazongera gukoreshwa. Nyine ni ukuvuga ngo recyclage ni uburyo bwo gufata ibintu by'imyanda bakabitunganya bikazongera gukoreshwa. Muri Taiwan rero mu by'ukuri ngo ibi ni ibintu bikunze gukorwa cyane, aho 50% by'imyanda bashyira mu bimoteri ngo bongera kuyitunganya neza ikazongera gukoreshwa nyine mu buryo ngo bwo kurengera ibidukikije. Zero ni zimwe mu mpamvu z'ingenzi zateye aba bantu bakoze ubukwe kujya kwifotoreza cyangwa se gufatira amafoto y'ubukwe ku kimoteri kimenwa mu imyanda hafi ya yose y'umugi. Ubuyobozi muri Taiwan butangaza ko aha hantu bagiye gufatira amafoto mu by'ukuri ngo hamenwa imyanda myinshi cyane, igera kuri toni zigera kuri 50 buri munsi, toni 50 buri munsi by'imyanda imenwa aha hantu, ku buryo mu by'ukuri izi toni ngo ziyongereye cyane, kuko mu myaka 20 yari ishize aha hantu ngo hakirwaga toni nibura zigera kuri 40 gusa. Ariko ngo imyanda ikaba yiyongera cyane nyine mu buryo bwo kurengera ibidukikije, ngo akaba arizo mpamvu zatumye aba bantu bakora ubukwe bakaza gufatira amafoto aha hantu. Yes, ni inkuru idasanzwe rero twabateguriye uyu munsi hano kuri Mukire Entertainment. Niba utarakora subscribe, uyu ni umwanya wo kuba wakora subscribe ugakanda like. Nabahaye ikaze kandi nambashimira gukora subscribe kugira ngo muzakurikire ibindi biganiro byinshi kandi byiza hano kuri Mukire Entertainment.